Nsanga ahantu yagiye kandi nzi neza. Zahatari, uri hano? Urakora iki hano? Mabuja. Ibyombo ntabwo wabyogeje. Mabuja, bano ni abana twiganye. Twateye kugira. Abana twiganye iki? Baraki? Uretse. Utangiye kukwikana. Abana mwiganye. Ni pasiteri. Kohereza amafaranga yacu. Amafaranga yacu. Ariko murayaza kugira ngo uze mu byo Mabuja, mabuja. Byagenze bite? Mabuja, nyine ukuntu ugiye byagenze. Mabuja, njyewe bano n'abana twiganye bari kukubeshya. Oya, kandi twaguhaye amafaranga yacu. Cara hano. Wowe. Baduha amafaranga yacu. Mabuja, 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 Abafite amafaranga. Pasiteri twatuye. Amafaranga menshi cyane. Amafaranga yacu. Rwose kamubwiye nuko byagenze, bano ni abanyeshuri twiganye. Niko Nta kintu ugomba kunsobanura. Ntari hano. Mabuja. Umva, ndanakwirukanye. Mabuja, Nongeye no kungarukira mu rugo. Mabuja, gusa Ntungarukire mu rugo wabinkorera. Mva mabuja, ndakwirukanye. kamubwiye. Sindi nyokobuja. Mabuja. Sinyiri. Urabona ukuntu muneje mabuja. Ngo ngwiki? Ngo mabuja. Ngwiki? None se reka mama, nabwiye ko ari umukozi wo mu rugo. Mabuja gukuri burya. Aramfyonza fyonze. Ahubwo reka Uraduha amafaranga yacu. Urayadusubije birarangiye. Ahubwo se buriya umukozi wo mu rugo. Ubu se ko banyirukanye none bibi. Uvuze ko ugiye kugabana amafaranga yacu. Ndetse mwamaye. Umukozi wo mu rugo wowe. Nta kintu mwa. Bimeze bite? Ni byiza mutuku. Byagenze nabi. Gute se kandi pasiteri yatwambuye? Ako pasiteri biki? Yatwimye Yatwambuye ayacu none ngo. Yaje aduteka imitwe ngo ni pasiteri kandi ari umukozi wo mu rugo. Jewe. Umukozi wo mu rugo. Jewe. Buri munsi n'ibibazo nirirwa niyama mu kagari kanjye. Pasiteri. Jewe kuko mbwe ngiye ngo pasiteri. Pasiteri se ngende pasiteri. Jewe nakumufasha ndi kwivira gusenga. Nakumufasha ndi kwivira gusenga. Pasiteri ajya kwiba. Giti ariko wiriwe giti. Ntabwo nakwirirwa ngewe ibibazo biri mu kagari kanjye buri munsi. Ibyo ntibibaho. Mudugudu. N'ubu ejo bundi bashoboye n'ubu mvuye mu rundi rubanza ngihene yimye gute? Ese yafashe ku ngufu? Nanjye ntubimbaze ubwo ngubwo. Nanjye niko baje bambwira. Ihene yimye indi gute? Pasiteri bimeze gute? Ikibazo bateje aha ngaha. Kumbwira ngo ngiye ukiga amafaranga bamaye ko nkubwiza ukuri rwose giti. Njye amafaranga nayibigeze bamaye ngo ni pasiteri ariko nta mafaranga bigeze bampa. Uri pasiteri? Uri pasiteri? Ucecetse. Ibyo avuga ni ukuri cyangwa ntabwo ari ukuri. Reka nkubwire rero mudugudu turakubaha pe, turabizi neza udukemurira ibibazo kandi twese. Pasiteri uyu nguyu yigize umupasiteri kandi ni umutekamutwe, ni n'umukozi wo mu rugo kwa Diane. Ibyo bavuga barakubeshya cyangwa baravugisha ukuri? Njyewe mudugudu. Wige indimi, wige ngo ndayafite cyane. Njyewe nyine buriya ndiwe ariko nta nubwo ndi pasiteri. Njye ntabwo ndi pasiteri. Ndi pasiteri kandi umukozi wa mu rugo. Igihe cya mbere nshaka ni amafaranga yanjye nta kindi. Icyo bakorega ni kimwe. Ayo mafaranga urayatanga cyangwa nta mafaranga mfite. Pesa wowe. Ayo baguhe yashyize. Kwa Rwamukwaya hari idini tuzajyayo. Icyo nkeneye ni amafaranga. Icyo nashaka kumenya ni ibyo bibazo byanyu. Ayo mafaranga nimba uyatanga cyangwa utayatanga ibyo ni ibyanyu byabarebaga. Ibyo bintu byanyu murabyemeranyaho. Mudugudu dufashije iki se muri ubwo se yatwambura? Naduha amafaranga yacu. Ntabwo sibyo mudugu ibintu bihinduye n'isura. None ubu ngubu rero naduha amafaranga yacu. Turamwiyakira ushaka abantu kwigira. Ayigendera. Mwamucimbagura nk'ingeri z'imyumbati. Njye ibyo ntabwo bindeba. Okay. Sindebye kubafasha byabananiye. Duhereze amafaranga yacu. Duhereze amafaranga yacu. Yatange. Nigende bye. Duhereze amafaranga yacu.